kare. Agari njye uzahora mbabaye, sinjye uzajya umpora ndi mu maganya. Igihe kirageze nanjye ngo nishime, nenjoyinga ubuzima nanjye numve ko numva ukuntu isi iryoshye. Kunzi wa Patrick nyine ameze neza. Kubera yuko nyine Patrick aba yamwitayeho. Ntagabeshya muhakeya ngiye buriya nari narabuze umuntu dukundana. Umukobwa yageze kumbeshya ngo arankunda. Yakoraga akazi ko mu rugo ati ndagukunda, nzakugwa inyuma, nzakuguyaguya, nzakubungabunga. Ati wowe ikintu uri bunkorere, jya ubyuka mu gitondo uve iwanyu uze umvomera amazi, uze uyanterekera aha ngaha, ubundi ngewe ururavu ruzajya ruhora rugurumana hagati yanyu. Ariko akubwira umukobwa ari kambwira naravomye na hano mfite hano hari harapfutse umusatsi hano umeze ejo bundi umukobwa aranshuka njyaho ndavoma ndibuka she yasetse mane shimwe haleluya urumva se noneho ese ubukwe mwarabuteguye narabipanze tariki ni ryari Chuti za Afrimax TV ndabasuje mu bice bitandukanye imirimo kandi nizere ko mumeze neza nange meze neza nk'ibisanzwe ningabo ishiru Jean Pasteur ubaganiriza umwaka dufite akazi kenshi kandi igakomeye ariko mukomeza kubisa gukora subscribe kugira ngo ibyo tubategura hegino no tugenda tubagirira mukomeze kugenda munabikurikirana uyu munsi twagiye kureba umuntu witwa Karabo Kimana ni nyuma yuko tumenye amakuru ko yagiye gusura umukunzi we mu kiganiro twagiranye no bushize yarabidutangaje ko afite umukunzi mushyashya ndetse bari gutegura imishinga miremire uyu munsi rero twamenye ko twamenye ahantu baherereye naho yagiye kumureba turahabasanga nyuma y'impaka ndende kugira ngo tubashe kuganira baradukundiye bimeye ko tuganira ari na mpamvu muri aka kanya bagiye kutuganiriza baratubwira byinshi muri urugendo rwabo rw'urukundo nkuko ndetse Karabo Kimana mu minsi ishize yari yabidutangarije Patrick bite byawe ni sawa turashimira Imana Karabo Kimana agakomeze kurabagirana no gutoha nawe urabibona ikoterera hanaguye isahazo ni urabibona ni ibisanzwe kuri ngewe amaparufe urimo yakuze iby'amazuru nta kibazo Parufe ni nyinshi cyane wihangane niko nteye niko nsanzwe niyo ngeso nigirira ingeso yo kwambara neza kwikoraho nka Karabo ubundi Karabo aho kaba kari hose kagaragaza ubwiza narabagirana mba mbibona ubundi buri gihe urantungura muri imise byari bimeze gute ngo benshi barahungabanye bite yewe ntago navuga ngo byaramungabanyije cyane kubera ko ngewe buriya mu bintu nkora ntago njya mbizanamo ibintu by'amabrage cyane ngira abafana cyangwa se ngira abakunzi ba nyabo abo bakunzi rero rekana bashimire nshimire nziza rurete guturuka muri Canada nshimire mukarukundo nawe muri Canada n'abandi benshi bagiye banyitaho cyane cyane buriya nitaweho n'abadiaspora kandi n'ubu baracyakomeje ndabashimira cyane Imana ibaho umugisha nta kibazo nageze kinini cyane ndabona byaranabaye byiza cyane kurushaho noneho ndikubona ugaragiwe ntagaragiwe none se ugira ngo njye uzahora mbabaye kare agari njye uzahora mbabaye sinjye uzajya umpora ndi mu maganya igihe kirageze nanjye ngo nishime nenjoyinga ubuzima nanjye numve ko numva ukuntu isi iryoshye nuko bigaragara shaka no kuburi no gutegura ikintu kiremereye cyane yego Afrimax muzajya muhari ariko ndimo hari cyo ndimo ndategura vuba cyane ibyo nabyo turagera turaza kubitangaza mu kanya inshuti za Afrimax TV nkuko mubibona turi kumwe na Patrick aho tumusanze ahantu yagiye gusura umukunzi we nibanga se uya muvuge bamubone abantu bamubone sibyo ahubwo Imana imfashe wa muntu tumugire ibanga ntazareba iki kiganiro uramwibuka ducecake opa ibintu ni sawa n'uburyohe reka mwiriwe neza amakuru yanyu amakuru ni meza aratwibwira cyangwa uramuvuga reka muvuge ariko nawe ni mukuru gusa yitwa aho si ubu kumuvuga
reka mbabwire uyu ni umukunzi wanje nicyo cyane sibyo ibyo birahagije ndumva nta nta birenze bya birimo eh nanjye ndo umukunzi wa Patrick ariko ndumva kwivuga izina nyine ntabwo ari ngombwa kakanye yego amakuru yawe se umukunzi wa Patrick nyine ameze neza kubera yuko nyine Patrick aba yamwitayeho ntagabeshya muhakeya ngewe buriya nari narabuze umuntu dukundana kuko ngewe nta muntu dukundana numvaga umuntu tuzakundana nzamufata neza cyane kandi iri ni itangiriro urumva atangiye gushima kandi nta gihe kinini kirashira buretse gakeya mbanze mushyire ku myako mugurire nzanamugurira imodoka kandi kubera imana nzayigura kandi ayisweya ndarahiye ko imodoka nge nzayigura kandi very soon vuba cyane nzayigura nge mutwara mutwicaye ngenda muganiriza mbwa nti umva ubuzima akarabo k'Imana karimo karaguhereza uzabari kurekura za mpumuro ziryoshye turaba tugenda turi kumva nkubwire ubu narabiteguye nzagura imodoka nimara kugura imodoka mwicaze iruhande rwanjye nyinge ndamuganiriza nge ncuranga za ndirimbo za z'umusaza Lucky Dube nzikunda kubi n'izindi z'abandi bahanzi nkunda cyane ba Butera ba Bruce Melody nabandi babaktigura nawe numuhanzi ndamuzi nge nzicuranga mbese ngende muganiriza harimo akazi kikeza kanogeye amatwi wenda waruvuze ko akarabo k'Imana akaba kakwitayeho cyane akakwitaho mu buhe buryo nitagwe mu buhe buryo ndumva atari ibintu nyine birenze buryo umuntu agukunda nawe umukunda akagwa keya buryo akagwa n'umutima we wose biba ari ibyo ngibyo wumva unyuzwe mba numva unyuzwe nta kibazo hanyuma Patrick uyu mukunzi ni uwa kangahe ntago ibyo nshaka kubivugaho gusa uyu mukunzi ni umukunzi mushya kandi mwiza icyo nababwira cyo ni uko nibwo bwa mbere ngiye kwinjira mu mushinga w'ubukwe nibwo bwa mbere ngiye gushaka umugore ibyo wenda kumenya ngo n'abakunzi bangahe icyo nzi cyo ni mushya kuri njyewe kandi abanzi barabizi kuri Afrimax TV twagiye tugirana ibiganiro bigiye bitandukanye ndumva ibyo nta bire wa wundi tumwihorere bya bindi tubyihorere bya mbere reka nkubwire noneho ubushize ndashaka ko utubwira inzira y'urukundo rwanyu yatangiye gute inzira y'urukundo rwacu nayo ntabwo nshaka kuyivugaho cyane ariko icya mbere cyo nuko nge naramubonye ndamushima mbona ni umukobwa mwiza ababibona murimo kumubona ni umukobwa ukeye afite fresheri imisatsi myiza yambaye neza ikindi cyo cyongeho namukundiye cyane agira umutima mwiza ni umuntu ukunda abantu kandi niwe nari narasabye Imana ngene buriya nanamuroteye inzozi vuba namuroteye inzozi ahubwo ntago ndazimubwira wenda ninza kujya kugenda ndabimubwira ariko namuroteye inzozi kandi nziza muri makeya ni umugisha kuri njyewe mu kumurambagiza kwe nk'uko warubimbaje kurambagiza kwanjye nge namubonye ndamushima numva twabana tugashinga urugo kandi nzi ko ruzakomera tukagira abana nanjye nkitwa papa runaka kuko ntabwo nshaka kujya mu buhamya kuko we arabiza nzi nk'umustari n'ubuhamya bwanjye ntabwo azi yanzi nk'umustari kuko yambonye nk'abandi bose arankunda kuko yarasanzwe nzi umuturanyi we ntabwo ari umuturanyi nawe nkabibonye aho twanyuze tujyayo hari distance n'iwacu ni ukuvuga ngo rero hari nk'umuntu wenda wavuga ngo ariko se ngo Patrick ngo ibiki n'ibiki ugasanga ari iki ariko uwabivugaga wenda ni umuntu wabitekereje arebye ibiganiro nagiye nkora banzure banga uyu mwana arakeye ni umwana mwiza nge ndakundwa njyewe nta bibazo bya hanyuma ni iki cyatumye umuhitamo noneho ukumva ko ari mwakomezanya kugeza naho uvuga ngo twakuba ku rugo
ikintu cy'ambere cyo ngiyewe ntago narebaga umuntu wenda usamaje cyane wenda mu bundi buryo utankunda kandi nanagize amahirwe mbona mbona uyu mukobwa ni n'umukobwa mbonye nishimira icyo nge narebyeho cyane narebye ku muntu uzankunda kandi akankundira ukondi navuga ni uyu muntu unkunze nkavuga nti umuntu uzankunda akankundira ukondi uwe ntiyite ku by'abantu bavuga ntiyite ku bagenda bavuga ngo ngubiki nibiki usibye ko nta nabakibivuga disability is not inability sibyo ubu hano ndimo gukora advocacy mbwira abantu bafite disability muhumure imana irahari god is one kandi ibitureberera every time every day muhumure kandi mwitinyuke mujye kurambagiza imana izabigenza neza abantu bazabakunda iyi nicyo bibabyita advocacy ya nyayo ubu nibwo buvugizi bwa nyabwo ku bantu runaka ntashaka kuvugaho nabo barimo barabyumva ariko icyo navuga cyo kurambagiza uyu mukobwa byaramvunye ariko nanone nkaba nshimira Afrimax TV ngiye ikintu nshaka kubwira abantu barimo kutureba nuko abantu barimo kutureba cyane cyane mukunda gukoresha social media ntimugapfe gukoresha social media mudafite plan cyangwa se mudafite ikintu mwapanze Afrimax ibi byose Afrimax yabigizemo uruhare Afrimax TV ubwo rero n'ujye ugira amahirwe ukabona chance yo kujya kwitangaza amakuru reka kujyaho ujya kuvuga ibintu bitavugirwa kuko abantu ububwira baba bakumva kandi ibyo uvuga babiha agaciro rero ngewe ntabwo nshaka kujya muri byinshi wende byinshi tuzagira umwanya wo kuvuga ngende ngiye nyine ndimo ndagenda mbivunagura nca mu mayange wowe urabizi Afrimax TV ndayemera cyane kandi mwibuke gukanda subscribe munakandi kunzogera kugira ngo amakuru mubone notification y'amakuru ajya bageraho umunsi ku munsi igihe bazajya baproadinga ibiganiro so muri make rero urugendo rwanjye rwo kurambagiza namurambagije kuko nabonye ankunda nanjye mukunda nibyo navuga cyo bwa mbere se yaragukundaga cyangwa umukobwa yari yarankunze twaje no kuganira mbira ko indirimbo zanjye yajyaga zireba yari yarankunze ariko nyine kwa kuyitinya kw'abakobwa wenda ntiyabimbwira nyuma rero nibwo twaje guhura turabiganira twemeranya ko dukwiye gukundana kandi nta n'impamvu ngewe hari abantu bambwiraga ngo ariko singo Patrick kuriya mukobwa ngo buyazakwemera ngo buriya mukobwa ntazagukwepa ngo cyangwa ngo ababyeyi be bazabyakira gute ngewe nta muntu n'umwe kuri isi ya rurema wakwitambika ubuzima bwanjye kuvuka gutya ntago ari ikibazo nimba umukobwa nkunze reka ntago nagira ubwoba ngo ngo imiryango yengera bifata gute usibye ko imiryango yirankunda cyane ndanabashimira ntago nagira ubwoba ngo abantu barayifata gute ngo bazajya gute mfite uburenganzira nanjye mu isi bwo gukunda uwo nshaka kandi nkabimubwira yabyanga akabyanga yabyemera tugakundana nibyo hanyuma kambaza umukunzi wawe nawe amakuru yo kurambagizwa kwawe bite byagenze byari byiza usanzwe Patrick nyine naramukundaga nuko burya nyine umuco wacu uravuga ngo nta mukobwa ubwira umuntu ko amukunda Patrick tuzaguhura turaganira nawe nyine ambwira ko ankunda bintu nyine bigenda neza wamukundaga mbere utamuzi mutarahura na rimwe mukundaga ntaramubona ariko kuma video naramubonaga mu ndirimbo nyine nkamwumva umumenya bwa mbere wamumenyeye kuki namumenyeye ku itorero ryacu aho twasengeraga yari yaje kuharirimba ubona ikijya umubona muri wowe watekereje icyo wamubonye ute kera nimubona nabonye nyine ari umuntu nk'abandi numva ntacyatwaye mbona aratuje mbona afite n'impano rwose muramutse mukundanye hari aho mwagera hanyuma umunsi muhero nto ejo bundi nzakugurira akantu keza mu minsi iri imbere nzagurira ikintu cy'impano ikomeye kandi uzabibona hanyuma mubonana bwa mbere byagenze ute ni nde wabigizemo uruhare twese twabigizemo uruhare kuko yaza kuba abishaka ko duhura n'abishaka ntibyari gukunda
twabigizemo uruhare twembi n'imiryango bigiramo uruhare kose nta kibazo cyari gihari twarahuye yaransura turaganira nyine ibintu bigenda neza yavuze ko kukurambagiza byaramuvunye ibyamuvunye gute nago nubwo umukobwa yaba gukunda nago ya umusore yakugeza iki cyifuzo cyo kuzabana nawe ngute wemera kuko nyine urabona iyo umuntu arebye muri iki gihe abone ngo zo muri iminsi nyine bitagenda neza kuvuga uti sebo nimbyemera bikananira bizagenda gute byabanishe nyine kungora kugira ngo mbyemere wumva ngiye nyine namukunda bisanzwe tugakundana ariko na bintu byo kuvuga ngo ndava mu rugo wenda ngo mpange ubukwe ngo bagire gute nyine tubane nkumva simbyumva ariko nyine naje kujya ngisha inama n'inshuti ziramfasha nyuma nza kubyumva nyine hanyuma Patrick murahuye murakundanye muramenyanye inshuti zawe abavandimwe umuryango babyakiriye gute bamenye kukundanye na Patrick cyangwa se kuri umukunzi wa wenda na Patrick wenda yabikubwira atari byo kubeshya n'abarumuna banjye baramwishimiye pe n'abavandimwe barishima nta kibazo cyabayeho hashize ikinyabwo gute babizi nta babyakiriye ubona nyine bameze neza babanje kubyakira bakimara kumubona ku mafoto uko nabibabwiye ataranagera no mu rugo ngo atsure abamubonye ku mafoto njye ndababwira ati njye turakundana ndamukunda ati ke nta kibazo nimba umukunda natwe ntacyo bidutwaye ke biza kuba byiza nyuma aho bamwiboneye nyine tumva nta kibazo cyabayemo babonye ari akarabo k'Imana ahubwo bari bazi ko yitwa Karabo gusa bakibaza bati se umuntu w'umusore witwa Karabo ni Karabo gusa ni nanjye ni Karabo gusa nzi hanyuma mbere yuko subereka iyo foto bataramumenya ntabwo wumvaga wenda afite ikibazo cy'ukuntu bazabyakira ku kigira bwo nari nkifite ariko muri njye nifitiye icyizere ko buryo ufitiye icyizere nta muntu n'umwe ushobora kuba yahagarika icyo washatse gukora ko burya mu buzima umuntu akora ikintu kizamugirira akamaro kikamugirira n'inyungu navugaga ati ko byagenda kose niba byemera sava niba byanga nta kintu nyine kizahamagarika abanyarwanda bose bagakwiye gutekereza nkawe hanyuma Patrick nawe wabikomojeho uti byaramvunnye kumurambagiza kandi kuko no mu biganiro byagiye bibanza bagiye bivugaho ko mu kintu kijya kikuvuna ari ukurambagiza yiza hanyuma ni iki cyakuvunye uri kurambagiza umukunzi wawe njyewe ikintu cyamvunnye ni mindset y'abantu imyumvire kuko njyewe nigeze guhura n'umumama turi mu modoka aranganiriza arambwira ngo ariko Patrick ngo nkunda ukuntu uba wambaye neza ngo uburyoshye ngo nta kibazo ngo ariko ngo Patrick ngo uzigumire gutyo ngo ntuzigere ushaka umugore ngo batazagutera stress ngo urabona ubuzima bwawe ubayemo ngo ni bwiza ariko numva ijwi rye akoresheje ambwira numva ni nka shitani imuvugiyemo ndamubwira urabona njye ntakwiye kurambagiza ngo wowe ngo uzihamire gutyo ngo nibwo ubuzima bwawe buzakomeza kuba bwiza ngo naho ubundi ngo bazajya bagutera hejuru ngo n'ibiki n'ibiki ariko ndamureba ndavuga nti ubu arifuza ko njyewe nazava ku isi nta wundi muntu nta mwana mfite nta uzasigara nta bisokuru byanjye bizabaho numva ayo magambo ye ni mabi cyane mitanyatesha agaciro ariko muri make icyo nicyo cyangwa navuga nta society zabyakira gute umwana w'abandi we bazabyakira gute ariko nagize n'amahirwe n'ibiganiro ngenda nkora biramfasha abenshi basigaye bambona ku biganiro baba bavuga bati Patrick ni umustari uriya nta kibazo ahubwo ngiyewe icyo mba ndimo ndareba ni bano bandi bafite ubumuga butandukanye batazwi aho ngabo rwose babakubitira mu igunira ku buryo yajya kurambageza nk'ahantu bakamubwira amagambo mabi atari meza ariko ngiyewe kuri ngiyewe nta kibazo nagize kirekire ahubwo nagendaga mpuririza ngo numve abantu barimo baravuga iki aho nyuze yo ngiye kurambagiza iki ariko nkumva barabyakira neza
nta uri mu kumurambagiza nta mbugamizo huye nazo z'abantu baguca intege wenda bitewe n'ubumuga cyangwa n'ibindi cyangwa bibishimikiye ari abantu bagiye banca intege mu kujya kurambagiza se ni benshi ariko ngiye nta nubwo nabyitagaho kuko ngiyewe nubundi mu myumvire yanjye icyo nagambiriye ndagikora gusa ibyo ngambira ni byiza bari byiza gusa icyo nagambiriye ndagikora ntago abanci intege nigeze mbaha umwanya kuko barabimbwiye benshi cyane sinakubwiye umukobwa nigeze kurambagiza ntago ariwe nabibwiye ahari umukobwa yigeze kumbeshya ngo arankunda umukobwa yakoraga akazi ko mu rugo ati ndagukunda nzakugwa inyuma nzakuguyaguya nzakubungabunga uzanguyaguya unguyaguya ati wowe ikintu uri bunkorere ubyuka mu gitondo uvi wanyu uze umvomera amazi uzuyanerekera hanga ubundi ngiyewe ururavu ruzajya ruhora rugurumana hagati ariko akubwira umukobwa ari kambwira naravomye na hano mfite hano mfite inuza hano hari harapfutse umusatsi hano umeze ejo bundi umukobwa aranshuka njyaho ndavoma ndibuka she yasetse mani shimwe haleluya urumva se noneho ariko reka mbanze ntange nimero zanjye 0786585 74 dukeneye inkunga yo gukora ubukwe very soon muri iyi minsi tuzategura ukwe 0786585 74 sonik iyo nkunga aha ngaha dutegure mariage nziza noneho abantu bakomeze bumirwe twikomereze twari tugeze umukobwa arambwira ati wowe ndagukunda kuva hasi kugera hejuru urumva umukobwa nirirwa mvoma nkagenda na icyo gihe nta n'inkweto nagiraga zabagaza ari inkweto n'umuntu w'umushoferi wari warampaye ibikweto hano byarabandutse gutya ngenda ziyora umucanga hasi zarapfumutse noneho naje kugira gutya umukobwa mbona ari kumwe n'undi muhungu namubazeje kushaka kunca inyuma ati nkunca inyuma kwande wowe nambwira nti kwambwiye ko nkunda utazantera nonjya kubaza wa muhungu nambwira nti kubona abonye uganiriza wa mukobwa kandi inshuti yanjye uzagenda umumbarize nimba nkunda umuhungu aragenda amubaza umukobwa nambwira ati ngiye kiramba nkibeshya cyase nakiteze cya kikarita asabwo nzakikubita niki reba nawe ariko nari nkiri umwana ariko ikintu kintangaza ubu ngubu ntiyapfundura n'udushumi tw'inkweto zanjye ibyo nkubwira nuko wenda mbivuga nkabishyira muri burage y'abahanzi ariko byarambabaje yaravuze ati sinamukunda ngewe arabivuga numva koko abishyizeho umutima yarabikwibwira cyangwa atumye yabibwiye undi muhungu arambwira ati ugende ukabwire ko ntagakunda kari akantu ngenzana akakubita ahubwo niko ngera kunzana kajya kaza nkashuke kajya kuvoma amazi ariko niko ngera kuzana kunyihondobereshaho ngo karankunda nzaka nagize ngo wenda uwo muhungu wenda arimo arambeshya ndongera ndakomeza ndavoma ndavoma ndakomeza ndavoma nyuma rero umukobwa nza kumva ngo yavuye muri urwo rugo tuza guhurira ahantu ku isantire yitwa nyacyonga ubundi igihe isantire y'iwacu yahandi iwacu yitwa rusine narateze ngeraho bite nyacyonga mvamo nubwo nari ngiye muri za nce za nyacyonga umukobwa turahurira ntambwiye se ko wancitse ati nkucika ibiki mbona arashaka kuntuka avuga nereka mwihore nigendere waseka shitani yamungabije akangirira nabi ndagenda ariko mbona ko yambeshye icyo ni ikintu cyangoye rero twebwe turimo turakora ibi biganiro ubundi ngende umwe mu bantu batangije umuryango w'abafite ubumuga bw'uruhu mu Rwanda rumwe mu bantu bawutangije mu bantu batanu bawutangije twawutangije tubona ibyo byose bitwugarije yaba ari mu ruhande rw'ibigendanye na relationship yaba ari mu ruhande rw'ibigendanye n'abaduha akazi yaba ari mu bigendanye no kujya no gukora amatransport hirya no hino nigeze kutongana n'umumama Imana imbabare ariko narihanye umugore nari ndimo ndatega hahandi hepfo iwacu noneho nteze ngiye Nyabugogo kuko ngiye nkorera i Kigali umumama yari ari inyuma yanjye akavuga ariko si umuntu ngo ni umuzungu umwirabura bimeze bite undaga yamubwira ati reka ntabwo uyu ni umunyarwanda ariko mama ibyaye ikibazo irakiri gata namubwiye ndamubwira nzi ibinyuma nari numvaga ye nte stress numva stress yanyisha abwira nzi ibinyuma cyangwa kubite yavuze ngo ibyo ikibazo irakiri gata mu ruhame abantu bari no mu nsengero byambagaho nk'umupasiteri ukabona arabangaraye n'amakote imana imbabarire ubwo ndabavuga abapasiteri batazi badafite umwuka wera
ngo reka twakire ngo umuntu uyu yakavuga ibintu bidashinga. Hari nabantu ndashimira Afrimax kuko mwebwe mukora ikiganiro kidaheza mukita buri muntu wese akibonamo. Hari n'abanyamakuru nzi bajya batanga ingero bakakoresha ijambo ku bantu bafite umugabo uru bakakoresha amagambo atari meza. Abo rwose mbabwire ngo ibyo ntago ari byo musigeho, kandi umuntu wese ni nkundi tugera as one, kandi nubwo turi amabara atandukanye ariko turi umwe. Ubwo rero muri make ya byagiye bingora cyane, ariko ubu naritinyutse nta wemere kongera kunyitambika bambabarire. Ubu ngubu narakunduye mu muziki, nta wemere kunyitambika. Kera numvaga abandi bahanzi ngo bafite uruhu rwirabura ngo aribo bazahitinga bahanzi, ntazagira unyitambika rwose. Ndi mu nzira ndimo ndaza, uzashaka kuzana ibyo kwitambika nzamuteza abantu, nzamuteza Afrimax, muteze ahantu hose. Hanyuma kandi wigeze kuvuga ngo hari abahura n'ikibazo nk'icyo ngicyo cyo gukumirwa cyangwa se kwitambikwa mu nzira nk'izo ngizo zitandukanye, uvuga ko biterwa no kuba bataramamaye, kuko ni ikibazo cyo kwamamara cyangwa ni ikibazo cy'imyumvire? Ni ukuvuga ngo mu Rwanda ubundi mu bigaragara bakunda umustari uko yaba ari kose. Ngewe kuba wenda meze gutya muri sosiyete nabaye nk'abandi bantu basanzwe, hari n'igihe ngendana n'umuntu gutya wenda ufite ubumuga bw'uruhu dusa, ariko ugasanga bavuze wa wundi tugendanye kubera iki we ntibamuzi, batangiye kumuvuga nabi. Bivuze ngo rero dukeneye ko umuntu wese ufite ubumuga ubwo ari bwo bwose ahabwa agaciro muri sosiyete, akarambagiza buriya mu bantu bafite ubumuga. Ikintu cyerekeranye no kurambagiza kiracyari hatari, ni ukuri kw'Imana. Ngenze abantu bafite ubumuga barangije kaminuza, nagenda nkakwereka nkubwira ngo ngwino tujye gusura uyu nguyu mukwereke, barangije kaminuza batarakundwa b'abagore b'abakobwa bamaze gukura, abasore bamaze gukura. Nzi abantu barangije kaminuza bafite ubumuga badafite akazi, sibyo? Ibyo byose rero dukeneye ubuvugizi bwanyu kugira ngo mukomeze mutuvugane, kuko leta yacu twitayeho, nta muntu iheza. Ariko noneho abantu bikorera bo kumva ko umuntu ufite ubumuga yamushyira muri kampani ye abayumva yahomba, kandi siko bimeze. Hanyuma mukunzi mwiza wa Patrick, ubu ngubu iyo urebye imibanire yawe na Patrick ubona biganisha? Njyemba mbona ari byiza, mbona nta kibazo kirimo. Ubundi akenshi iyo umukobwa akiri muto cyangwa se yenda no kugeza igihe cyo kubaka urugo, iyo myaka yegereje, hari ibintu aba agenderaho kujya guhitamo umukunzi mu byo wifuzaga? Hari ibyo ubona Patrick yujuje? Njyewe mbona byujuje. Dore nk'ingero. Ndumva gutangira bitari ngombwa. Icya mbere cyo nuko nzi ko byujuje kandi umutima wanjye umukunda. Hanyuma urukundo rwawe na Patrick ubona ruganisha he? Urukundo rwawe na Patrick se ni danje ubundi. Ntabwo umuntu yabona uko aruvuga. Ni rurerure cyane, ni rwiza, rurimo ibintu byiza cyane, bizagenda biza namwe muzabibona. Umuntu yabivuga ngo birangize. Hanyuma Patrick atubwiye ko benshi bagiye bamwitambika, we ntawe kwitambisa kubwira turiya musore mureke bimeze gutya ku mpamvu zitandukanye, wenda harimo n'ikibazo cy'ubumuga yavukanye atiteye. Ibyo ntabwo byabura, kuko iyo wamajije gukunda umuntu wafashe n'imyanzuro ubundi baza bakujya mu matwi ubagendera kure, kandi burya niyo babivuga ukabyumva ko umuntu burya ufite amatwi arumva, barabivuga ukabyumva ukabitesha agaciro. Ntabwo mwiza muririmbire, ntiza mikoro muririmbire akarimbo kamwe. Yari uko mfite ntuza agatambaro wanije nkifatira mikoro nka muririmbi, nta kibazo. Reka nkuririmbira akaririmbo ratashari, nagukunze no kuva kera. Simbi ryanjye nyangiye zirusha kwera, bihogo byahogoje umutima wanjye, kanyana ko mu ruhongore mutavu kinagira, cyo ngwino kibasumba nkukamira inyambo. That is it. Uramutomoye cyane. Ni gutya usanzwe bigenza? Ahubwo muririmbira birengeje. Aka karirimbo ka kirimbo ndakishimiye kandi arakoze kundirimbira. Dutoma twiza nk'utusa yasanzwe atugutera n'uturenze utwo ngutwo ariko aratuvuga.
niki kize tubwire ikintu cy'ambere kondira Patrick. Patrick ubundi no muntu cisha make nago yishyira ejo wenda bitewe n'icyari cyo ngo no umustari no muntu wumvikana pe aca bugufi. Byiza cyane Patrick, mukanye namubajije urukundo rwanyu ngo ruragira he, wowe mbwira urukundo rwanyu ruri kugana gukora mariage. Vuba tuzajya mu rukiko kuko leta yabonye ko corona wenda hari harukuntu irimo iragenda icogora ifungura ibikorwa bimwe na bimwe, ubwo rero n'abasezerana ku murenge bemerewe gusezerana, niyo mpamvu naje no kumureba kugira ngo tubinoze. Ubwo muri kuriya kwezi kwa karindwi turajya mu rukiko, nyuma yaho dutegure n'ubukwe imbere y'Imana. Nsaba abantu mu nkunda cyangwa se n'ababa bambonye bwa mbere cyangwa mutubonye ari ubwa mbere kudushyigikira n'inshingano zawe wowe urimo uratureba. Ntago wavuga ngo wenda nguriya niwe uzagushyigikira, ni wowe mbwira uko waba bifite kose. Nye nifuza kuzamwinza imodoka, nzamwitwariramo ya modoka bita nimbari decoptable harya bayita ngo iki, nzamwitwarira muri zo, niyo numva nzakorera mu bukwe badukamera mutwaye ngiye mwitwariye akarabo k'Imana. Ese ubukwe mwarabuteguye cyangwa muri kubiteganya? Twebwe twakoze plani ngiye ku giti cyanjye narayikoze, ubwo rero ibisigaye ni ukugenda mbishyira mu bikorwa, ubundi hagora kubipanga mu bitekerezo. Narabipanze. Itariki ni ryari? Itariki niyo tutara precisa, niyo mpamvu nari naje kugira ngo duhure tubinoze. Ariko nyuma itariki tuzatugenda tuyibatangariza, kuko nkeka ko n'ubundi nk'uko mu ntera inkunga mukaza mukambaza uko ibikorwa byanjye aho bigeze, n'ubundi no mu rukiko nkeka ko muzaza wenda no mu gihe cy'ubukwe byaba ari inkunga ikomeye. Kuko hari abantu benshi baba diaspora n'abandi banyarwanda bari mu gihugu imbere baba bifuza kumenya ubuzima bwa karabo k'Imana. Hanyuma Patrick, ukomeje kuntungura cyane ngiye muri uyu mwaka dukorana ikiganiro cya mbere watubwiye ko uyu mwaka ugomba kurangira ukuze ubukwe, ariko icyo gihe nta mukunzi wari ufite, ndabeshye? Nta mukunzi nari mfite, kandi ngewe buriya ikintu nabwira abantu nuko abantu buri muntu wese aba yiyizi. Ntago rero nge nabitinza nk'abandi bose babandi ngo bakundana ngo imyaka itanu, ibyo birabareba. Ngewe ndi Patrick, kandi ngenze uburyo nitwara ubu nshobora kurindira gatukumva bamujyanye. None ahubwo ntatange nimero azazitanga vuba twarabanye, kubwo hari abahungu barekera akibaza ati ko Patrick uriya mukobwa w'ikizungereza mukuye he, hagashakisha nimero ye hasi hejuru. Ariko eba ndamva ndakurinze nta muntu uzakuntwara, kandi ndashyiraho abantu bo ba bodyguard imba bazajya batembera muri karitsiye mutuyemo bazajya bakundeberera hatazagira umuntu ugujyana. Hari impungenge ufite? Nyinshi cyane, ariko ndakomeye mu kwizera, nzi ko ik'Imana yafatanyije nta muntu gitandukanya. Tuzabigeraho kandi I can kandi nzi ko nanjye ndi umuntu nk'abandi. Hanyuma cyagiye uvuga ngo nzakora ubukwe muri uyu mwaka byanze bikunze, buriya wumvaga ufite icyizere ko bizacamo nk'uko wabitekerezaga? Wumvaga mfite icyizere kuko iyo ubundi ngiye hagora gupanga ikintu, iyo nagipanze ako kanya mpita nyishyira mu bikorwa. Usinabwiye ngo ngiye kugura imodoka vuba cyane, hari igihe nzabahamagara mbabwire ni muze tuyitahe vuba. Kandi iyo uvuze biba bigiye ko cyane, mwese sinababwiraga nti cyagiye nkeneye abahanzi dukorana amakorabozi benshi cyane. Wabonye nakoranye na buteri ikiganiro nubwo dufite indirimbo itarajya hanze basintegisi bahita baza, ngire ngo abantu benshi barabibonye ko ibyo mvuga ngewe nshyira mu ngiro, ntabwo ndi wa muntu ujya kubitangazamakuru ngo mvuge ibintu. Ngewe nararezwe ndi umuntu ufite umuco, narezwe n'ababyeyi bafite umuco, ntabwo najya imbere y'abantu banduta cyangwa se abantu nkuriye nagakwiye kubera urugero ngo ngiye hano kuri kamera mbabeshye. Ni uko wenda bimwe mbishyira muri burage, ariko mbivuga muri burage ari ukuri. Wanavuze ko ufite umukunzi, none nguyu umukunzi arahari, abantu baramubona, arakeye, yaje kunyomora, kandi nanjye nzamufata neza. Kandi abantu mudushyigikire, yewe icyo nzi cyo uko imbaraga zanjye zingana nzazikoresha, ariko ntago azigera burara, ntago azigera asabiriza,
nta n'umuntu uzigera amusuzugura ngo kubera ashatse Patrick yashakanye na Patrick. Hanyuma umukunzi wa Patrick, Patrick nta gihe kinini gishize mumenyanye, akugezaho imishinga y'ubukwe urumva ntago hari yashizemo igihe kinini wabyakiriye. Urumva ntago wahita upfa kubyakira gutyo nyine abikugezaho nk'uko yakugejejeho yuko agukunda, ukamubwira uti tegereza igihe n'iki nzaguha igisubizo. Ubwo nyine yabingejejeho muhe igihe, nabwo muhe igihe kigeze turavugana nyine biba ngombwa yuko mbyemera. Ntabwo byaba byarakugoye kwita ko nawe utangira gutegura ubukwe gutyo vuba vuba mu buryo utari wariteguye? Ya burya iyo ubwiye umuntu ngo nzaguha igisubizo kumba gufata igihe kinini cyo kubitekerezaho, kibaza uti se nintanga igisubizo yego hari byinshi bizaba bikenewe. Nawe rero iyo wemeje gutanga yego witanga nyine, nawe ubona hari ikintu cyo gukora nyine kizima. Patrick afite impungenge yuko atinze bashobora kugutwara abandi basore barekereje, niko barahari haraba kanzimumare rwose nyine ntabo ntabo ajya ahora aryamye aryama tuze yumve ko nta kibazo. Si nta n'abajya binjiramo gutya ku ruhande ubwo nyine yari kera ntarahitamo ariko ubu namaje guhitamo. Patrick, wowe n'abakobwa abandi bajya baza gushaka kugutwara umukunzi wawe bakubwira ati natwe tumeze turagukunze? Oya ntabo, kuko njyewe natangira urugendo mfite gahunda, n'uwaza akambwira ko yankunze nambwira ko mfite umukunzi ntago ibi bintu birimo nk'imikino. Kandi ikindi cya kabiri, njyewe nkunda abanyarwanda bose n'abanyarwandakazi, ntago mba nifuza ko umwana w'abandi namubeshyejeho neza ubundi akazagira amarira. Njye mba nifuza ko umuntu namubwiza ukuri aho kugira ngo mbeshye umwana w'abandi nk'abasore n'abakobwa njya numva birirwa batendeka hirya no hino, ukumva bamwe ngo biyahuye rimwe na rimwe n'abiyahuye wenda nabo ntitwabashima. Ariko nanone ku rundi ruhande biriya bintu byo gutendeka umuntu agenda akabeshya umukobwa w'abandi cyangwa akabeshya umuhungu w'abandi, ukumva umuntu yitaye mu mugozi, burya nabyo si byiza. Dukundane twumve ko umuntu wese dukwiriye guharanira ko abaho neza, twaba tumuzi twaba tutamuzi. Ubwo rero kandi n'abandi biyahura ntimukiyahure, gusa njyewe nanzwe gakeye kwiyahura se niwo mwanzuro niwo mote? Ubwo rero icyo nabwira ni uko nta kibazo. Hanyuma Patrick, uretse n'ubu kuri gutegura uratungurana kabisa, byo nemeye byose buri munsi urantungura. Tuvuye mu mishinga itandukanye none usanzwe ukora cyane cyane mu buhanzi, uri gutegura iki? Uri gutegura iki abakunzi ba uyu mukobwa? Kubera ko abantu benshi bashyizeho comment ko bashaka kumubona nawe warazibonye, numvaga ko ibyiza ari uko nabanza kumubereka ubundi nkatangira ama project y'ubukwe y'indirimbo. Ubwo rero niyo mpamvu muri iyi minsi ngiye ubu ngiye kujya mu by'indirimbo, tuzajya duhura mumbaza ku bigendanye n'indirimbo. Ndumva wenda abantu barimo kutureba nyimba hari ikindi mwifuza kumenya mu bijyanye n'ubukwe bwanjye, murashyiraho comment nimba mwifuza kuzabona njya mu rukiko njya gusezerana, shyiraho commentaire. Kandi nimba uri umuntu utazi commentaire hano ziba ziri kujya gutanga ibitekerezo, urareba munsi y'iyo video yanjye aho ngaho urimo urandebera, genda uzamura ayo mafoto ayo mashusho uragera ahantu handitse comment, winjire mu nyine ugende wandika utanga igitekerezo. Ubwo rero nibyo bintu ngiye kwitanijamo bigendanye n'umuziki Butera nawe urabizi ko ari umushinga dufitanye sintexi, ariko sinabo gusa, uwundi wifuza ko wenda twakora naba Brice Melody na abantu bamamaye cyane, kandi nanjye mfite inzozi. Izo nzozi rero nibamfashe kugira ngo zibe impamo, kandi bamfashe batarebeye ku bandi bantu bavuga ngo nguzabona ngo nge naririmbanye na Patrick, nguzabona ngo naririmbanye ngo nuriya muntu. Kuko ugiye kurebera kuri ibyo nawe ntaho waba utaniye nabo, uri umuhanzi. Ahubwo wereba uvuga uti umuntu wese ni umuntu nk'abandi, umuntu wese ni umuntu nk'undi. Wowe ukore ibiri ku mutima wawe, ntukagendere ku bitekerezo by'abandi bantu bafite ubwenge bwa hafi ya ntabwo. Urakoze cyane Patrick. Tugana ku musozo kamere ku mukunzi wawe, ndashaka kugira ikintu ubwira abantu batukurikiye, cyane cyane ariko abantu bakunze wenda kutishimira cyangwa se
kunena abantu bitewe n'ubumuga runaka bavukanye cyangwa se bagaca intege abandi bitewe mu nzira nk'izo cyo nababwira nuko iyo ari imyumvire itari myiza kuba yaba afite uruhu rudasana urwaye nibuze yuko mwese mutari abantu kimwe nabo baba ari abantu batekereza nk'abantu mbese hari n'ababa bafite ibitekerezo birenze bya abandi bantu abanga twita twe ngo dufite ngo uruhu rudasa nk'urwabo ndagira ngo mbabwire ko uko byagenda kose ni umuntu wa mukunze n'uzagira ikibazo pe cyo nababwira yuko nabo bari abantu n'umukunda ntibizakuje ubukwe bwanyu suzadutumira ubwo subwumva twakanga kubatumira bimwe tuzaheraho fati dusoza naragira icyo ubwira abakunzi bawe n'abakunzi ba Afrimax TV reka mpere ku bakunzi banjye ndabakunda cyane aho muri hose ube umwana mutoya ube uri umukobwa uri umusore uri umumama uri umugabo uri umusaza cyangwa umukecuru ugiye wumva ko ngukunda cyane kandi ndagira ngo nkusabe ukomeze nawe undwanire ishyaka tuba turimo turafightinga abari urugamba umuntu ufite uruhu rudasa n'abandi muri sosiyete irimo abantu benshi basa biba ari urugamba icyo nagusaba no kugira ngo umfate amaboko ikindi nasaba abakunzi ba Afrimax dukomeze dukunde Afrimax kuko Afrimax ni igitangazamakuru kidaheza buri muntu wari we wese ni igitangazamakuru gikora neza kandi Afrimax ikora nk'uko perezida wacu adusaba kubumwe adusaba kudaheza adusaba gukora adusaba no gutinyuka no guhanga umurimo ibyo rero Afrimax nibyo ishishikariza abantu bayireba ibuka gukanda subscribe ukore no kunzogera ujye ubona notification ubwo rero ikindi nagusaba fata nimero yanjye uzadushyigikire muri mariage ubu nitahiwe ntuje muri byinshi byo kubaza ngo ubusengo patri ngo mwohereze ibihumbi 20 by'idolari ngo wowe uhereza amafaranga kandi naho utabunzi ntukohereza ruko hamagaye umuntu ngo banze ngo umenye ngo mujye mutanga kuko kwiburyo ni gutanga kuri umuntu soni kukabimenye sibyo 0 7 8 6 5 7 4 iri no kuri WhatsApp 0 7 8 6 5 7 4 I love you so much ndabakunda cyane murakoze cyane kambashimire ku mwemeye kutuganira murakoze shuti za Afrimax TV nkuko mubibonye twari kumwe na Patrick Karabo Kimana umuhanzi mwakunze cyane ijwi rye ubwa mbere tuganira no kuri Afrimax TV yajya tuganiriza ibintu byinshi bitandukanye aduhamya bw'ubuzima bwe uko yakuze uko byamugendekeye ubushize rero yaratubwiye ko afite umukunzi uyu munsi twagize amahirwe yo kubaganiriza noneho bose bari kumwe ngira ngo mwabonye mwishe ko ari no gutegura ubukwe mu minsi mike cyane iri imbere kamashimire bose ngo abanye natwe muri iki kiganiro nkomeza kubutsa kandi ndashishikariza gukora subscribe kugira ngo mukomeze kurikirana n'ibindi biganiro bitandukanye tubategurira byiza kandi mwari kumwe na Ngabo Jean Pasteur